Mbanje kugusuhuza ukurikiye Sogwa TV show aho uri hose nizire ko ukomeje kugubwa neza cyane by'umwihariko wowe ukomeje kurarikira ibiganiro bigiye bitandukanye tugenda tukugezaho umunsi ku munsi ndetse n'amakuru agenda avugwa hirya no hino mu mpande enye z'isi ndetse no mu Rwanda. Wowe ukomeje rero kurarikira amakuru y'abastari mutamenye cyangwa se amakuru aba yagizwe ibanga n'ahanga wasanga kuri Sogwa TV show. Icyo usabwa ni ugukanda subscribe naho hasi kuri buto y'umutuku no kuyikandaho gusa warangiza ugakanda no kukazogera karibu hite kaza hirya cyangwa se notification kugira ngo tujye dukomeza tubana gatanu ku kandi. Kuri uyu munsi rero cyangwa se guhera ejo havugitse inkuru ibabaje cyane, havuzwe inkuru iteye ubwoba kuri benshi, gusa ni inkuru rwose twakita yuko ari inkuru y'incamugongo ku muryango wa Ndimbati ndetse no ku bafana ba Ndimbati. Ndimbati rero ni umugabo ukina muri filimi y'uruhererekane ica kuri YouTube yitwa Papa Sava. Ni filimi rwose imaze gutera imbere mu Rwanda, imaze gukundwa n'abatari bake yaba mu Rwanda, i Burundi, muri make abakunzi b'iyi filimi bose basa nkaho baguye mu kantu, basa nkaho bababaye cyane. Uyu mugabo rero Ndimbati marashinjwa gusambanya umwana utujuje imyaka y'ubukure, umwana utujuje imyaka y'ubukure habe na gato. Umwana rero ushinzwe cyangwa se umwana bivugwa yuko yasambanyijwe na Ndimbati, bivugwa yuko yabanje kumuha inzoga yamara gusinda agahita Ndimbati agahita aporofitiraho akamusambanya. Ndimbati rero bikimara kuvugwa yuko yaba yarafashe ku ngufu uyu mukobwa ukiri muto, uyu mukobwa bivuga yuko atayuzuza imyaka 18 ariko akaba yarafashwe ku ngufu na Ndimbati. Ndimbati rero nawe ari guhakana ibingibi yivuye inyuma, marahakana ibingibi yivuye inyuma avuga ati abangaba n'abanzi banje barashaka kunsenya, bagira ngo imyaka yose maze ku isi cyangwa se imyaka yose maze ku isi indi nsigaje kubaho ngo ngende nyibereho ndi muri gereza. Gusa Ndimbati akomeje guhakana ibingibi, akomeje kuvuga yuko ari ibinyoma ahubwo bashaka kumusenyera izina rye ndetse bashaka kumwangisha abantu bose. Gusa uwitwa Papa Sava usanzwe ukinana na Ndimbati maravuga yuko uwitwa Ndimbati ataramuziho inongeso, ataramuziho akantu kirari. Gusa Ndimbati naye maravuga ati ngiye barambeshyera, ngiye bari kumbeshyera, ahubwo byabaye nubwo bivuga yuko byabaye ntago byabaye byanyabyo, ahubwo ni ukugira ngo abantu bambeshere cyangwa se ni ukugira ngo abantu bakomeze kunsenyera izina ryanjye. Ndimbati rero yabivuganye agahinda, yabivuganye umubabaro, yabivuganye ishavu n'agahinda ndetse n'umujinya mwinshi, avuga yuko aba bantu bashaka kumusenyera izina rye, aba bantu bashaka kumusenyera uko izina amaze kubaka ndetse n'iterambere amaze kugeraho. Ubundi Ndimbati ni umugabo w'imyaka 50 y'amavuko, ni umugabo umaze gukuramo ariko atari cyane, ugifite imbaraga. Gusa Ndimbati amazemo igihe kitari gito muri sinema nyarwanda, ariko nanone amaze gukundwa n'abantu benshi cyane, amaze gukundwa n'abantu batari bake mu Rwanda ndetse n'imahanga. Ariko inzego z'umutekano, inzego zishinzwe ubugenzacyaha muri make RIB imaze gutangazwa yuko uyu mugabo yatangarije muri make umuryango wa Ndimbati ko uyu mugabo ashobora gufungwa imyaka itari munsi y'imyaka 25. Umuryango wa Ndimbati rero ukimera kumenya ibingibi waguye mu kantu urababara cyane, waguye mu kantu ishavu, bagira ishavu n'agahinda. Gusa uwitwa Papa Sava atangiye gutangaza yuko filimi ye ashobora gushaka undi muntu ushobora gusimbura Ndimbati, kubera yuko Ndimbati ibyamubayeho bishobora gukomera cyane, bishobora kuba birebire, bikaba ngombwa yuko Ndimbati ava muri iyi sinema, bikaba ngombwa yuko Ndimbati ashobora guhagarikwa cyangwa se ashobora gufungwa imyaka 25. Ariko nanone ikigo gishinzwe ubugenzacyaha RIB cyatangaje yuko nigikomeza gushaka ibimenyetso bakabona ibimenyetso bitari kugaragara neza, nanone barifashisha DNA kugira ngo bapime neza yuko Ndimbati yaba yarasambanyije uyu mukobwa ukiri muto, uyu mukobwa utaruzuza imyaka y'ubukure. Gusa Ndimbati nanone
yakomeje gutangaza yuko ibingibi biri buze gukemuka, ibingibi biri buze ukuri kuri buze kugaragazwa. Gusa nabo abantu benshi bakomeje kureba ibiri kujya mbere, kuko ni ibintu bibabaje cyane, ni ibintu biteye ishavu n'agahinda. Ubushize rero hagaragaye uwitwa Davis D, ndetse n'uwo bafatanyije kuririmba Kevin Kade. Byagaragaye yuko yafashe basambanyije umukobwa utujuje imyaka y'ubukure 18, barababarirwa kubera yuko hakozwe iperereza neza, kandi hakozwe iperereza birangira akuwe mu maboko ya RIB cyangwa se mu maboko y'ubugenzacyaha mu Rwanda, birangira bagezwe abere. Abantu benshi nabo bakomeje gukeka yuko biri buze gukemuka. Havuyeho ba Kevin Kade, hakurikiyeho undi mugabo nako umusaza witwa Igisupusupu. Uyu mugabo rero Nsengiyumva nawe byagaragaye yuko ngo nawe yasambanyije umukobwa utujuje imyaka y'ubukure. Muri make yasambanyije umwana ukiri muto cyane, uri munsi y'imyaka 18. Urabyumva, ni umukobwa ukiri muto. Nawe yarababariwe arafungurwa. Gusa hari n'undi mubyinnyi, gusa nubwo atazwi n'abantu benshi mu Rwanda, nawe byatangajwe yuko yasambanyije umwana w'umukobwa utuje imyaka y'ubukure. Nk'uko uri kubyumva rero, ni ibintu bisanzwe cyane bikunzwe gukorwa n'abantu benshi cyane, ariko nanone RIB ishinzwe ubugenzacyaha ikomeje gutangaza yuko nabo abana bari munsi y'imyaka 18 nabo bashobora kuba bishora muri bino bintu, bamara rero gutwara amada, barangiza imiryango yabo ikabacyaha cyangwa se imiryango yabo ikagwa mu kantu bakagira ngo nabo bashutwe. Nubwo rero bashukwa, RIB yavuze yuko nabo babyishoramo kandi nabo bakabigiramo uruhare runini cyane. Gusa Ndimbati yakomeje guhakana yivuye inyuma, ariko ikigo gishinzwe ubugenzacyaha RIB kigakomeza kivuga ati n'ubundi nta munyabyaha upfa kwemera icyaha cyangwa se upfa kwemera ibyo yakoze, n'ibisanzwe ibyo turabimenyereye. Uwitwa Ndimbati rero yakomeje gutera impuhwe, ariko byanze wari ku muryango wa Ndimbati watangaje yuko Ndimbati yavuye iwabo yerekeza ku muhanda. Ubwo rero yerekezaga ku muhanda nibwo ngo yahuriyeyo n'uwo mwana w'umukobwa, n'uwo mwana w'umukobwa ukiri muto. Babona kuba icyo gikorwa cyo gusambanya uwo mukobwa, nibwo cyabaye icyo gikorwa. Ndimbati ngo aragarutse nk'ibisanzwe. Nibwo rero iki gihe cyageze, uwitwa Ndimbati ashyirwa hanze. Umuryango w'uyu mukobwa Ndimbati ngo yasambanyije bababaye cyane, bagwa mu kantu, baravuga ati nta kuntu umuntu w'umupapa ushobora kubyara uyu mukobwa yakifata agakora aya mahano, yakifata agakora bino bintu. Ariko nubwo biri kuba byose, nubwo bikomeje kuba, Ndimbati ntago yahawe akato. Abakunzi be bari kumusura kuri station ya polisi, bari kumusura, marasurwa rwose nk'ibisanzwe. Umuryango we, abakunzi be, abantu rero cyangwa se abanyamakuru bagerageje kuganiriza Ndimbati, ariko ntibyabahira. Gusa inzego z'umutekano zatangaje yuko icyaha nikimuhama ari bukatirwe imyaka itari munsi ya 25. Ni imyaka myinshi cyane. Kugeza ubu ngubu Ndimbati ari muri za 50 gutyo, ariko ubwo ngubwo nakubitaho izindi 25 ashobora kuva muri gereza agendera ku gakona. Ariko kubera ubushobozi bw'Imana, kubera imbabazi z'Imana, Ndimbati ashobora kugirwa umwere, yarangiza agasubira mu buzima bwe bwa buri munsi. Kubera Imana, kubera imbaraga z'Imana, kubera impuhwe z'Imana, Ndimbati ashobora kugirwa umwere, yarangiza agasubira mu buzima bwe bwa buri munsi, ubundi agakomeza agakora filimi ye, cyangwa se agakomeza agakora indi mirimo agenda akora buri munsi. Ndimbati rero yatwaye ibikombe bigiye bitandukanye, yatwaye award zigiye zitandukanye, yatwaye Choice Award muri sinema nyarwanda, yitwaye neza. Ndimbati muri make azwiho uduterime tugiye dutandukanye. Ndimbati yamenyereweho cyangwa se bwa mbere yamamara cyane, bigatuma intera ye cyangwa se uko yari kuzamuka cyane, yagaragaye ari kuririmba cyangwa se ari kumodaringa yambaye imyenda y'igitsina gore. Ubwo ngubwo nyine muri make yambaye ijipo, yambaye sutiye ndetse n'undi n'akandi gapira k'abakobwa, ndetse afite na plante mu mutwe. Kumara rero abantu bakimara kumenya ibi ngibi,
uwitwa Ndimbati yaramenyekanye cyane mu Burundi, baramukunda cyane biteye ubwoba, ndetse no muri Tanzania bakomeza kumukunda. Urukundo rw'abafana rero bakunda Ndimbati ni urukundo rwose rwiza, cyangwa se Ndimbati ari ku rundi rwego. Ndimbati rero ibintu yamenyekanyiweho ni byinshi cyane. Inzego rero zishinzwe umutekano, abayobozi bakomeye cyane mu Rwanda bagarutse kuri iki kibazo cy'abastari bafata ku ngufu abana b'abakobwa bakabasambanya rwose, bakabasambanya kakahava, bamwe bakababarirwa, abandi bagatabwa muri yombi. Iki kibazo kigiye gukurikiranwa neza kubera yuko ngo abastari bakomeje kwitwaza hiti yabo barangiza bagasambanya abana b'abakobwa batuje imyaka y'ubukure. Nanone ikigo cy'ubugenzacyaha RIB nanone cyongeye kigaruka ku bana batujuje imyaka y'ubukure, kuko ngo kino kibazo mu gihugu bwira haje bino bibazo bakira nk'abantu barenga 1000 cyangwa se 500 bakira abana basambanyijwe, abatewe amada. Ni benshi cyane. Kino kibazo gikomejwe kugarukaho, gusa ibyatangajwe nuko wese ari wo wese uko yaba ameze kose uzagerageza kubangamira ubuzima bw'ikiremwamuntu cyangwa se ubuzima bw'igitsina gore azahanwa by'intangarugero kandi agatabwa muri yombi. Umuryango rero w'uyu mukobwa wakomeje kugaragaza yuko uwitwa Ndimbati ashobora gutarwa muri yombi kandi agakatirwa imyaka itari mike habe na gato. Icyo ngusaba ni ugukanda subscribe, ugakanda like, ugakanda kuri share, warangiza ugasharinga iyi video mu nshuti zawe, ugasharinga iyi video mu bakunzi bawe, cyangwa se niba uzi abantu bakunda uyu mugabo Ndimbati ukabasharingaho kugira ngo bamenye amakuru yihutirwa yuko witwa Ndimbati ashobora gukatirwa imyaka itari munsi ya 25. Ni inkuru yari ibabaje, ni inkuru yari iteye agahinda, ni inkuru yari y'incamugongo. Gusa ubwo byagiye hanze bishobora gukemuka niba uwitwa Ndimbati atarigeze asambanya umwana w'umukobwa. Gusa amakuru namara gukusanwa uko biri bugende bikurikirana gatanu ku kandi, ndaza nanjye kukugezaho amakuru. Wari kuri mikoro ni Sogo. Ibuka gukanda subscribe kuri iyi channel, ujye ukurikirana amakuru y'ibyamamare, ujye ukurikirana amakuru aba yagezwe ibanga, ujye ukurikirana amakuru y'abastar ukunda uciye ahangaha kuri Sogo TV show. Ciao ciao, hasta la vista.